ibyo rero abagabo ntago babikunda rwose wa mugore we uzi kwikoraho rikaka ntukitere makeup ari ukugiye kubonana n'inshuti zawe ntukitere makeup ari ukugiye muri famiye runaka ntukitere makeup ari uko ugiye mu birori runaka ngo ubwo bwiza muba mugaragaza handi uko gusa neza mugaragaza handi barashaka ko mubanza mukabibereka hashira kanya kongera kayifata mu byukuri ntabwo kuba umugabo yakwandikirana n'undi mugore ari byo byasenya urugo rwawe ahubwo menya ngo urabyitwara moto ibyo rero birababangamira cyane cyane ngo cyane ko bo abenshi ngo nta nubwo bajye bajya mu telefone y'abagore ngo barebe iki wange kwirirwa ndabasuhuje inshuti za Justin TV show ndabashimiye ubwitange ubwitabire mukomeje kutugaragariza mudukurikira kakanye rero tugiye kubageza ikiganiro nakwita ngo kiryoshye byaterwa n'ucyumva ariko kiraryoshye cyane tugiye kureba ibintu bitandukanye uyu munsi tugiye ku muryango tugiye kureba noneho umugore n'umugabo tugiye kureba ibintu bitandukanye abagabo banga ko abagore babo babakorera ntiwaba ufite amatsiko mugabo dukurikiye mugore dukurikiye turagusaba ibitekerezo byawe niba hari aho wumva hari icyo twasimbutse ku mugabo wumva twazakuvugira wazakitubwira ku mugore nawe niba hari ibyo ubona twakongeramo cyangwa twakuramo wazatubwira mbahaye ikaze rero mu kiganiro ibyo tugiye kuganira nabikuye mu bagabo abagabo batandukanye nagiye nganira nabo bampaye message barambwira bati ubutumwa zabo tugereze ku bagore dukunda abagore bacu cyane ariko hari ibyo twanga ko badukorera rero mugore tega amatwi wumve niba muri ibi bintu ngiye kukubwira birashoboka ko byaba bike hakaba hari ibindi abagabo tutabashije kuvugana baba bafite ariko mugore utega amatwi wumve niba niwumva hari ikintu muri ibi ngiye kuvuga ugikosore umenye ko umugabo wawe atagikunda ikaze icya mbere tugiye kureba ngo abagabo banga ko abagore babo bababaza aho bari niba yagiye mu kazi niba yatashye ubukwe niba yagiye muri famiye ahantu hose yagiye ngo banga rwose ko umugore afata telefone akamuhamagara alo sheri wiriwe uri hehe uri kumwe nandi urakora iki ngo ibyo bintu abagabo barabyanga cyane bibatesha equilibre yaba ari kumwe n'abandi akumva nta mutekano afite ngo kujya gutanga ibyo bisobanuro ngo ndahanaha ngo ndi kumwe na runaka ngo ndimo ndakora iki yumva ari jene yumva abangamiwe akumva nta mutekano afite akumva uri kumugenzura kandi mu by'ukuri abagabo bafite icyubahiro Imana yabahaye bafite ubudahangarwa Imana yabahaye rimwe na rimwe rero abagore tujya dukora ayo makosa ukumva buri saha wamubaza niba akubwiye ngo ndaje mu minota mike ukabura muhamagaye ugeze he ngo rimwe na rimwe hari n'igihe abagabo banga kwitaba telefone rwose akavuga ati nta kindi agiye kumbwira nta kindi agiye kumbaza ubu si igihe namubwiriye ko nje ubu igihe namubwiriye ko mpagurutse ntabwo yumva bagore rero icyo kintu murebe uburyo mugitwaramo murebe uburyo mu cyoriyanta ntabwo rwose abagabo bakunda ko tubabaza ngo muri hehe ngo uri kumwe nande ngo ugeze hehe ngo isaha ku isaha ngo abashaka niba unabimubajije wemere igisubiza guhaye niba akubwiye ngo ngeze Kamonyi emera ko ari Kamonyi ageze niba akubwiye ngo ari kumwe na Gerard emera ko ari Gerard bari kumwe niba akubwiye ngo ndaje ni ndaje ye ni ndaje ako kantu rero bagore mugakosore abagabo ntago bagakunda icya kabiri ngo abagore bakunze gukunda imiryango yabo bakomokamo kurenza iy'abagabo babo ahangaha ni ikintu kiri rusange barambwe bati kiri rusange n'umugore utabikora rwose yaba ari inyangamugayo ariko gusanga umugore abwira umugabo rwose murumuna wanjye afite iki kibazo musaza wanjye afite ikibazo mama afite iki kibazo papa afite ikibazo umubyara mbese ngo ibintu byose umugore akabigabinisha iwabo
umugore akabiganisha ku muryango wabo abaza kuba muri famiye nibande nabi wabo w'umugore ugasanga bari umunabe basaza be babyara be abafite aho bahuriye n'umuryango we ugasanga nibo baba mu rugo ariko ngo umugabo yavuga ngo sheri iwacu bimeze gutya na gutya umugore ntabyiteho ukumva ngo ntabihaye agaciro niba ari gusura ababyeyi ukabona ntabihaye agaciro niba ari ukuzana umwe mu muryango we ugasanga ntabihaye agaciro rero ngo birabababaza cyane hano hari uwampaye urugero arambwira ati ngo hari famiye imwe umugabo yigeze kubwira umugore arambwira ati sheri itegure tujye gusura mama umugore agira ngo ni mama w'umugabo bagiye gusura baragenda niba umugore ntiyabyitaho ntiyagira ibyahaha yaragiye ngo haha ngo utuntu tw'amafuti cyane ngo niba ari uturonka tubiri tw'isukari uturonka dutatu tw'umuceri ibintu nk'ibyo arangije byose umugabo aramwihorera baragenda bagiye abona bakasi wabo umukobwa ngo barinjira none ngo aramubaza ati sesheri tugiye niwambwiye ko tugiye iwabo gusura mama umugore arambwira ati n'ubundi tugiye gusura mama baragenda umugore atangazwa n'uko bagiye iwabo nyine w'umugore ngo umugore arababara atekereza utuntu yahashye utuntu tw'amafuti utuntu tudashinga ngo arababara ngo ya rwose sheri wampemukiye giye wambwiye ko tugiye gusura mama narenzi ko ari mama wawe tugiye gusura umugore arambwira ati mama wawe niwe mama wanjye rero nta kundi umugore nyine arababara areba ibintu kandi ngo umugabo yamuhaye amafaranga rero urwo ni urugero umugabo umwe yampaye arambwira ati rwose bagore bacu turabakunda cyane turabakunda ntitwifuza kubatakaza ariko mutubabarire mudukundire imiryango uko wumva wagurira mama wawe igitenge wumve ko wakigurira na mama wanjye wumve uko tante wawe wamugurira iki n'iki wumve ko ariko n'uwanjye wakimugurira wumve niba hari abantu bo muri famiye bazi wacu bazi wabo w'umugabo baza mu rugo rwawe wumve ko nabi wabo w'umugabo nabo bahaza rero bagore mufite ibyo bintu rwose mumenye ko abagabo batabikunda ikindi umugabo yarambwiye ngo mana yanjye iki cyo rwose yarakimbwiye numva ndababaye numva agahinda karanyishe ngo abagore baricupiza iyo bari mu rugo ngo bambara nabi noneho yampaye urugero arambwira ngo usanga bambaye imipira y'amasosiyete amwe n'amwe ngo noneho ngo yarakwedutse n'ijosi ryarakwedutse rwose ryenda kugwa ngo ugasanga igipira cyarakwedutse igipira ntikimwegereye igipira kirasa nabi noneho ugasanga ngo aho kugira ngo yambare neza yambarire umugabo we neza ngo arambara nabi ngo ugasanga yambaye ibijipo bitameze neza ibipantaro ibikabutura mbese ugasanga ngo aricupiza ngo ariko ngo yaba agiye gusohoka agiye hanze agiye ahandi bamureba ngo akambara neza ku rwego atigeze kubona ibyo rero ngo abagabo birabababaza ngo cyangwa ugasanga agiye kugura urukweto rwiza agiye kugura indi myenda mishyashya ngo kubera ko bafite ikirori kwa runaka noneho ngo abagabo bakibaza ese ko umugore aba ari uwawe ni kubera icyo adashobora kwambara neza mu rugo uhari ubirebe ngo abandi ajya kwereka ubwo bwiza bwe no kwambara neza ni bande atabanje kubyereka umugabo we mugore uri kunyumva gerageza uhindura imyambaro niba muri mu rugo wambare neza abitera makeup mwitere makeup rwose pe abagabo barabikunda bakunda kubona abagore babo basa neza bakabibonera mu rugo batabiboneye ahandi ngo ugasanga umugore niba agiye ku kazi arikoraho pe ryake niba agiye mu bukwe imisatsi arayisokoresha ngo niba afite ibisuko arabihambura ashyiremo ibindi byiza ngo ari ugasanga mu rugo ngo umugore ngo agiye kumara igihe runaka adahambura ibisuko kubera ko ngo aguma mu rugo ibyo rero abagabo ntago babikunda rwose wa mugore we uzi kwikoraho rikaka ntukitere makeup ari ukugiye kubonana n'inshuti zawe ntukitere makeup ari ukugiye muri famiye runaka ntukitere makeup ari uko ugiye mu birori runaka ngo ubwo bwiza muba mugaragaza ahandi uko gusa neza mugaragaza ahandi barashaka ko mubanza mukabibereka
barashaka ko baza mwambaye utujipo twiza kubambara amajipo twenda tubegereye twenda tugaragaza imiterere yawe ngo kugira ngo ubyambare ugiye kubyereka abo hanze. Aha rero ndashaka kujyana n'ikindi kijyanye no guseduiza ngo hari igihe ngo abagore bambara gutyo cyangwa bakitera ibyo birungo reka tubyite gutyo bagasokoresha abadasokoza wenda batajya batadefiriza badasuka ugasanga agasatsi ke yagateye kanta ngo kubera ko bagiye kujya ahantu runaka none ngo abagabo babibona mu buryo bwo guseduiza abandi sinzi icyo kintu ndikubwira mucyumvise ni ukuvuga ngo urambarira neza undi muntu kubera kugiye kumuseduiza ugiye kumukurura ugiye gukurura atansiyo ye yose kugaragareho ngo ariko ukibagirwa ko wabanza ugaseduiza umugabo wawe yakubona akavuga wow uri mwiza zukuberewe uzuko imyenda ikubereye uzukusa neza rero abagabo bajya babikora rwose umugore ugasanga yambaye neza yambariye abandi neza cyangwa wenda niba agiye muri sport ugasanga yambaye agakabutura keza yambaye n'akantu keza hejuru ka sport ariko agashaka kujya gukora sport aho abandi bamureba ibyo rero ngo bituma abagabo babibaza abagabo bati se twebwe kuki badashaka kutwereka ubwiza bwabo kuki badashaka kwitaho tubareba turi kumwe bagashaka kubikora bari ahandi ikindi noneho gikomeye abagore benshi bakora ni ikintu cyo kuba wacunga telefone y'umugabo ngo ibi bintu barabyanga ngo bibabuze amahoro ngo telefone yarambwiye ngo iyo telefone ni mobile ntabwo ari fixed iri hariya ku buryo umuntu wese ayitaba ikindi ngo haba hari amabanga y'umuntu ku giti cye bagore mwitoze kudacunga amatelefone y'abagabo banyu mwitoze kugira umutekano wo kuba wakwicara utareba telefone y'umugabo wawe ureba WhatsApp ze ureba ngo message abamwandikiye ureba ngo ninde bari kuvugana yajya muri dusha gato ugasanga umugore ngo yubitse ngo meze nk'uwiba ngo ari muri telefone ngo arareba ni ukuri ngo ibyo bintu birababangamira ku buryo ngo bashobora no gukora ibintu basiba yari yanditse message akaba yayisiba kugira ngo umugore ataza kwibona noneho barambwiye ngo mu by'ukuri uretse umugore wawe hari abandi bantu b'inshuti baba bari kumwe kandi b'abagore pe b'abakobwa yaba ari inshuti ze mu kazi yaba ari inshuti ze hirya no hino bashobora kublaga bagatera blage bakaganira ibiganiro akaba yamwita sheri akaba yamwita darling akaba yamwita iki ngo ibyo byose ngo abagabo iyo bafite nk'abo bantu b'inshuti zabo ku ruhande ngo umugore akagwa kuri izo message ngo zirabasenyera ugasanga umugore ngo afashe telefone arayimenye ngo kubera iki ngo ngoge ntukinkunda ngo izi message nafashe ngo kandi mu by'ukuri atari ko kuri rero ngo biba bibasaba ko barasaba abagore kubaha amahoro ngo barabakunda cyane ku buryo atakorera amanyanga cyangwa amadiga kuri telefone yatuma yisenyera urugo rwe rero ngo rwose mugerageze amatelefone y'abagabo muyubashye niba agiye muri dushe umuntu agahamagara mwihorere ngo hari n'abitaba ugasanga bashwaniye kuri telefone ngo yakumva ari umugore cyangwa umukobwa wanwaye umugabo akamutuka ntazi n'uwari we ngo ugasanga atutse umuntu hari abandi nabo ngo iyo aguye kuri WhatsApp y'umugabo akabona umugore yamwandikiye ngo ahita ajyamo akamusubiza nk'umugabo ngo kugira ngo amukuremo amagambo ngo ibyo byose rwose birabajena hari abantu bamwe nanjye nigeze kubona rwose bicaranye umugore buri kanya yaka umugabo telefone akayimwaka akareba muri message akongera akayimusubiza hashira akanya akongera akayifata mu by'ukuri ntabwo kuba umugabo yakwandikirana n'undi mugore ari byo byasenya urugo rwawe ahubwo menya ngo urabyitwara moto ibyo rero birababangamira cyane ngo cyane ko bo abenshi ngo nta nubwo bajya mu matelefone y'abagore ngo barebe iki bareba mu message abandi baba babandikiye ngo kubera ko baba bafite icyizere nabo barasaba ko abagore babagirira icyizere bakabubaha bakabubahira amatelefone ntibirirwe rwose bareba mu matelefone yawe uretse ko buri gihe ugiye ushaka umuntu ikosa ku muntu ntabwo waribura hari akantu kamwe mu rundi rurimi nigeze kubona kuri stati karifa n'ukuntu ni mu kigande ariko reka nkavuge mu kinyarwanda ngo telefone y'umugabo ngo uyitegereje ngo telefone y'umugabo ngo imeze nk'igitunguru ngo uyitegereje cyane ngo uzana amarira mu maso
nukuba ngo igitunguru kubazi gukata igitunguru iri kugikata gituma urira uzana marira ngo rero umuntu yakagereranyaga na telefone y'umugabo mu byukuri abafite abantu bishutize benshi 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 abo biganye abo bakorana abo henshi rero bashobora kuba bacatinga bakahuza urugwiro baganira wowe wabigwaho ugasanga biragusenyeye ikindi ngo ni ukubaneka kubashyiraho maneko ngo ugasanga rimwe na rimwe umugore yafashe telefone y'umugabo ayihuza niye message zose akazibona ngo cyangwa akamushyiraho ingenzi ngo uyu munsi ngo akamushyiraho nk'abantu bamugendaho undebere ese ari kumwe nande ari kuvugana nande kwambwiye ngo agiye ngo mukinamba kogesha imodoka ubwo nta mugore bagiye guhura nta mukobwa bagiye guhura ibyo byose rwose bibangamira abagabo bagore beza abagabo barabakunda mugerageze mwitwararike izo ngenza nanone ngo ugasanga niba huye n'umuntu w'umukobwa ugitsina gore yaba ari umugore cyangwa umukobwa ugasanga aravuga ati nguriya ninde ngo kutigeze umunyereka muri famiye yanyu ko ntawe nzi ko ntawe nabonye ngo yango buriya nishoreki yawe ugasanga urugo rusenyutse gutyo ibyo nabyo ntago babikunda ikindi ngo noneho gikomeye ni abantu nagiye mbaza batandukanye kudaca bugufi ngo abagore abagabo banga umugore udaca bugufi ni ukuvuga ngo umugabo niba azanye igitekerezo ngo umugore agahita agisenya ngo ahita avuga ngo yango tubikore gutya ngo ngo iyo no ngo iyo hoya ngo rwose ni mbi irabarya irababangamira muri bo ni ukuvuga ngo shaka ubundi buryo wamuhakanira cyangwa niba azanye umushinga runaka mubwira uti sheri ibi n'ibi n'ibi nduva twabikora gutya ariko ngo ibintu by'ubugari ngo umugore w'ingare abagabo baramwanga bumva badatekanye ikindi uko kuba ingare cyangwa kudacira bugufi umugabo buri gihe umwereka ko ari wowe uyoboye umwereka ko ibitekerezo byawe ari byo byaba shingiro ngo bibambura ubudahangarwa bwabo bibambura icyubahiro akumva ari hasi akumva yahindutse nk'itapi wakandagiraho rero bagore beza muri beza Imana yabahaye abagabo ariko kandi mugerageze mumenye ibyo banga mugerageze mumenye n'ibyo bakunda niba uri umugore w'ingare menya ko rwose umugabo wawe atabikunda niba uri umugore udaca bugufi ikintu cyose wumva wagifataho ijambo umugabo yajya kuvuga ukaba umuciye mu ijambo umugabo yajya bagiye kuvuga toya sheri oya niba avuze ngo umwana tumujyane kwiga kuri iki kigo runaka wowe ukavuga toya ariko birahenze ibintu nk'ibyo ibyo abagabo barabyanga ikindi ni ukuvuga ngo kumenya kumugenzura ukamenya ese yari afite amafaranga aya mafaranga aya n'aya kuri mobile money yari afite aya mafaranga mu mufuka w'ipantaro none yagaruye angahe ese yakoresheje iki wariye angahe wakoresheje iki ngo ibyo byose bituma abagabo rwose batagira umutekano umugabo ngo abashaka kumuha urubuga agakora uko yumva yabikora akavuga uko yumva yabivuga ariko nawe niba hari icyo wamukosoraho ukamugarura mu bugwaneza rero ngo ukindi hari abagore baba batizeye umutekano wabo nyine akumva ko yacunga umugabo we ku bijyanye n'amafaranga ibyo bita kugavura ngo umugabo yaba asize amafaranga mu ipantaro ngo ugasanga umugore yayakuyemo atabimubwiye yamubwira uti amafaranga ya naya toyati nayo yakoresheje ngo kandi atashize ngo ibintu by'ubwihugiko bagira ugasanga hari abafite konte ku ruhande ngo hari abafite utuntu twabo ku ruhande ntabwo ibyo byose babikunda bagore rero izo ni inama ni bimwe mu by'abagabo bambwiye kubabwira yuko badakunda rwose ibintu nk'ibyo byo kubagenzura kubangira imiryango ikindi ngo hari abagore bakunda kuvuga amagambo menshi ye baba we ngo wabimbwiye ngo none stop adahagarara avuga buri kanya avuga nta mwanya ashyiramo nta poza ashyiramo ngo ibyo nabyo abagabo barabyanga umugore rero umeze gutyo niba wiyiziho iyo ngeso rwose gerageza ugabanye ucishe make we kuba ingare we kuba umuntu w'umunyamarere menshi cyane abagabo ntago babikunda
ahanga ha kandi ngo bikunze kuba iyo mwasuye nk'abantu ugasanga umugore aravuga nabanyiri banyiri rugo babakiriye ugasanga nta mwanya wabashyiriyemo kuvuganira ugasanga umugore aravuga aravuga inkuru za aravuga ibyahehe aravuga ibyaha aravuga iby'umugabo aravuga ibyo mu rugo ngo ugasanga noneho nabo mwasuye bose bararebana babuze umwanya wo kuganira abagore rero ngo bagira amagambo menshi ntabwo abagabo bo babakunda ikindi ni umwanda umwanda uteye ubwoba ngo hari umwanda wo ku mubiri hari n'umwanda wo mu rugo ugasanga ngo rimwe na rimwe umugore azi kuyitaho ariko mu rugo ntazi kuhitaho ngo muri saro ugasanga ibigoma by'abana kubafite impinja ugasanga ibikombe birandagaye ugasanga kimwe kiraho ugasanga amafurushe mbese ngo umwanda muri rusange ntago bawukunda bagore rero mugerageze mugenzure ugasanga amadirishya ugasanga ngo byatsi byarameze ariko umugore yimakiye yambaye agakweto yambaye afite ishakoshi nziza kenda ariko umwanda wagera mu rugwe ugasanga umwanda n'ibindi bindi noneho ngo hari n'abagore batazi gusasa batajya basasa mu by'ukuri icyo cyo cyaba ari skandari ugasanga uko mwabyutse nimugoroba ni kuburira umugabo agiye kubusubiramo ni ukuri cyo cyo ni sakirire ko niba ariko nabyita mugerageze mugire isuku aho muri mu rugo kubana mu buriri ahantu hose muhagirire isuku ikindi ngo banga umugore ubagaragariza ko yishoboye akumva ko nta kintu ateze ku mugabo akumva ko umugore nta umugabo we nta n'ahandi yahaba yakwibeshaho icyo kintu abagabo baracyanga banga umugore ubereka ko bishoboye mbese nta contribution nta ruhare umugabo afite mbese nta kintu kinini umugabo yamumarira mbese ashoboye kwibeshaho icyo kintu rero abagabo baracyanga ko abagore babibagaragariza ushobora kuba uhembwa amafaranga menshi umugabo ahembwa make n'urugero ukamwereka ko rwose byose bishoboye ushoboye kwibeshaho niba uhembwa menshi umugabo ahembwa make cyangwa niba atanakora hari uburyo bigendamo hari uburyo ushobora gukora neza ayo mafaranga ariko uteretse umugabo wawe ko wishoboye wihagije ibintu byo kwihaza ntago bakunda kubibagaragariza barabyanga ndumva rero muri message abagabo bampaye ngo ngeze ku bagore babo ari iyo ngiyo bagabo ndabashimiye mwe mwemeye ko tuganira mukampa ibitekerezo bitandukanye kugira ngo mbagereze ku bagore banyu mugore rero nawe niba hari ibyo wumvise bikureba ikosore biracyashoboka ikosore ugerageze uhindure imyitwarire ugerageze uhindure imvugo ugerageze we kuba ingare ugerageze ucire bugufi umugabo wawe umugabo ni umutware imana yamuhaye ubudahangarwa rero tugerageze tubyubahe tubyubahirize niba hari ikindi gitekerezo ufite watwandikira telefone zacu ziraho munsi watubwira niba hari ibindi abagabo batambwiye nabyo ubutaha tukazabivugaho ariko ubu butaha tuzareba ku bagore abagore ese mwebwe mwanga iki ku bagabo banyu umunsi mwiza imana ibahe umugisha ndabashimira